Guha ikaze muri video y'aka kanya, nkubaze nk'umwaka mushyashya ugiye kuwinjiranamo iki, ufite iyihe migambi, ese wakwemera ko hari iyo dufatira hamwe, noneho tukagerageza kureba yuko tuzayigeraho. Ibyo ngibyo rero nibyo tugiye kugarukaho muri video y'uyu munsi, ngiye kuguha ibitekerezo nibura nk'umunani bijyana n'imigabo n'imigambi wakagombye kwinjirana mu mwaka mushyashya, kuko burya iyo uhize bituma hari ibyo ugeraho, bituma mu gihe urwana no guhigura imihigo yawe ugera ku bintu byinshi. Umuhigo wa mbere w'uyu mwaka kuri iyi chano yacu wakagombye kuba umuhigo wo kuzigama. Ese nshuti, wo gukurikira iyi chano ujya wizigamira, urasavinga cyangwa se ukoresha amafaranga yawe yose buri gihe agashira? Ugiye kumbwira ngo shangazi ngo njye mbona amafaranga makeya, ntabwo nabasha kuzigama, kuko nayo mbona ibyo nkeneye bijya kuvamo nabanje kurwana nago. Nshuti, reka nkubwire ngo ntabwo umuntu azigama kuko yasaguye, ahubwo umuntu arazigama, yangiza kuzigama ayasaguye akabona kuyakoresha, kandi ukagerageza nyine gukoresha ibivamo. Reka twihe uyu muhigo rero wo kwiga kuzigama. Gira kantu zigama, nibura uyu mwaka uzarangire tuvuga ngo hari amafaranga nagize runaka. Kwizigamira ni ibintu by'ingenzi cyane, ni ibintu bituma umuntu akira mu buzima, ariko utanakira ngo ugere ku rwa rwego rw'ubukire duhita dutekereza, nibura ukagira n'utuntu dushobora kukugoboka, udufaranga dushobora kukugoboka, cyangwa se ikintu kigishobora kukugoboka. Izigamire rero uzaba ugize neza cyane. Kwizigamira biri ukuntu gutandukanye, icyangombwa ni uko icyo uzabukora uzabuvuga ngo ndi kwizigamira. Hanyuma hari gutandukanya gutsinda mu ishuri no gutsinda mu buzima. Ibi ngibi ababyeyi bakwiye kubitekerezaho cyane, tukareba uburyo turera abana bacu tubimura mu mwaka ukurikira, ndetse tubarera n'ejo hazaza, kuko ibintu twahaga agaciro mu bihe byashize bigenda bihinduka cyane. Twishuka kurera abana bacu nk'uko twebwe twakuze, ahubwo twibuke ko isi hari aho igeze. Mu gihe twebwe ababyeyi bacu baturiraga na telefone ngendanwa zitarabaho, ubu ngubu buri muntu hafi ya wese afite telefone ngendanwa. Mu gihe batureraga nta interneti ihari, twandika tukohereza mu iposita dusaba indirimbo zasabwe, tukohereza urupapuro kuri Radio Rwanda. Ubu ngubu ibyo ngibyo byarahindutse. Uramutse wohereje n'urupapuro umenya batakwibuka kurusoma, nawe ubwawe ntiwabona n'uwo mwanya wo kujya kurwandika. Ibihe byarahindutse. Tugendane n'ibihe rero, tumenye gutandukanya gutsinda mu ishuri no gutsinda mu buzima, hanyuma dufashe abana bacu tugerageza kubarera mu gutsinda mu buzima. Uwo ni umuhigo wa 2020. Hanyuma hari uguharanira kugera ku ntego no guharanira kugera ku ndoto. Donc intego cyangwa se indoto, uko urota cyane biba ari byiza kurushaho, kuko biba bivuga ngo hari ahantu uzagera. Uzagerageze kwigisha abana bawe kurota, cyangwa nawe ubwawe ureke kumva ko hari aho wageze, ugerageze gukomeza kurota, kuko uko urota indoto nyinshi kandi zihambaye, ntabwo uzigeraho zose, ariko niko ugera ku bintu byinshi kandi bihambaye. Ariko iyo utajya urota uguma hahandi, uzajya kubona umuntu hari ahantu yagumye, hari ahantu atajya ava, hanyuma wibaze ese nuko ari satisfait nuko kuntu abayeho n'ibyo bintu arimo, cyangwa nuko bimeze gute. Hari abantu bazahita bakubwira ngo gushaka amafaranga menshi ngo ntabwo ari byo by'ingenzi, ngo hari abantu bafite amafaranga menshi ngo ariko ngo bayaririramo, ngo bafite agahinda. Ariko ibyo ngibyo ntibizakubere igisitaza ngo bikubuze kugerageza kuyashaka, kubera yuko na babandi badafite amafaranga nabo harimo abarira, harimo noneho abaririra mu bukene. Ese ari ukurira ufite amafaranga, ari no kuririra mu bukene, wahitamo iki? Ndibaza ntashidikanya ko aho kugira ngo uririre mu bukene wakwemera kurira ahubwo uri mu bukire. Niyo mpamvu rero icyo ngicyo ntikizakubera inzitizi ngo cyangwa ngo abantu bakubeshye ngo urimo urashakisha ngo ibintu byinshi by'amafaranga, ngo nyamara ngo abantu bafite amafaranga ngo baba babayeho nabi, ngo barira ngo ntacyo abamariye. Ntabwo ari bose, harimo ababayeho neza bishimye bafite amafaranga, hariho ababayeho nabi barira bafite amafaranga. Ariko ni nako bimeze no mu yindi side y'abakene, nabwo harimo ababayeho nabi kandi bafite amafaranga kandi barira, hakaba n'ababayeho nabi kubera ubukene ariko bishimye nta kibazo bibatwaye. Ibyo bice byombi rero biriho, ariko byanze bikunze igice kiza kurusha ikindi ni cya kindi cyo kuba ufite amafaranga kandi noneho uyabayemo neza wishimye. Ni ibyo ngibyo rero nkwifuriza muri uyu mwaka, ni ibyo ngibyo nkwifuriza kurota no kugerageza kugeraho.
noneho ntituzigana abandi. Burya kwigana abandi ni ikintu gikomeye cyane, kuko kanaka akora iki, kanaka akora biriya, cyangwa kanaka aramvugaho iki. Ni byiza yego gutekereza ku byo sosiyete dutekerezaho, ni byiza cyane gukora ibintu bitanyuranyije n'ibyo sosiyete ishaka, ariko iyo ubyitayeho cyane, nanone hari igihe usanga nta ntambwe utera. Iyo ubyitayeho cyane abandi bakubwira ngo wikore ibi, wikora biriya, hari igihe usanga ibyo ngibyo bakubujije gukora aribyo byari kuzatuma urotora zimwe mu nzozi zawe warose. Rero wikwita cyane ku byo abandi bashaka, ahubwo banza wite ku byo wowe ushaka. Ibyo ngibyo birajyana no mu rukundo, birajyana no ku bantu babiri bashakanye. Burya wubaha umugabo wawe kubera ko ubishaka, kandi kubera ko wumva bigushimishije, kubera ko uzi yuko biri buguhe amahoro, kandi kubera ko uzi ko nawe biri bumunezeze, kandi nawe ushaka kumubona anezerewe. Burya umugabo wawe aragukunda, akagukundwa akaza, kubera ko nakubona muri ya mundi y'umugore ukunzwe, ukundwa akaje, ituma ugira umunezero, ukuzura urugo rwose, nawe ubwe biramu mufasha. Ni ukuvuga ngo niwe bigarukira. Ni ngombwa rero buri gihe kwitekerezaho, noneho muri uko kwitekerezaho ibindi bikaza bigenda bisandara nyuma. Hari abantu bajya bavuga ngo ibyo ngibyo uvuze ngo bitandukanye ngo n'inyigisho y'Imana, ariko Imana iravuga ngo kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ntabwo Imana yigeze ivuga ngo kunda mugenzi wawe kwirusha, nta nubwo yigeze ivuga ngo ukunde mugenzi wawe wowe utarabanza kwikunda. Noneho kandi ni byiza cyane ko muri uyu mwaka washyiraho umuhate wo gusoma cyane. Gusoma cyane ni ibintu bikomeye cyane. Gusoma cyane ni ibintu by'ingenzi. Gusoma ibitabo bitandukanye, ariko kandi ukibuka no gusoma bya bitabo birimo inyigisho zitandukanye bitewe n'icyo urota. Ibitabo bikwigisha byinshi, ibitabo bituma wunguka ubwenge bwinshi, ibitabo bituma ufunguka mu mutwe. Hanyuma ni byiza cyane kwibuka yuko urukundo rwonyine rudahagije ngo urugo cyangwa se umubano ugerweho. Hari abantu benshi babitekereza bakagira ngo urukundo rwonyine rurahagije, ariko ntabwo ari byo. Urukundo ntabwo ruhagije, abantu babiri bagiye kurushinga bareba ibindi bitandukanye no kuba warabonye mugenzi wawe ukumva uramukunze, bareba values, ni ukuvuga ngo indangagaciro, bakareba uburyo bahuza, niba bahuza koko, bakareba ibintu byinshi cyane. Of course uzareba umuntu amashuri afite nawe ayo ufite, of course uzareba umuntu amafaranga akorera nawe ayo ukorera. Ibyo ngibyo biri muri ya compatibility, cyangwa se kwa kuntu abantu bahuza, uba uri gushakisha ngo urebe niba bihura koko. Ntihazagire rero umuntu ukubwira ngo iyo wakunze uba wakunze ngo gukunda birahagije, ngo ubwo ngubwo biba birangiye. Ntabwo biba birangiye, birenze ibyo ngibyo. Muri uyu mwaka ugiye kuza, ibyo byose tuzibuke kubyitaho. Kwibuka ko utaneza bose ni ikintu cy'ingenzi cyane, kubera yuko hari igihe ukora ibintu uko ushoboye kugira ngo ubone yuko abantu bose bagukunda, ariko ntabwo bibaho ko abantu bose bagukunda. Ntabwo umuntu ajya akundwa n'abantu bose, nta kintu na kimwe kijya kibera abantu bose. Niyo mpamvu munsi y'iyi video uzajya kubona, ubona hari abantu bakanze like, ariko hari n'abakanze dislike. Ni ukubera ikintu, kubera ko ikintu kimwe ntabwo gishobora gukundwa n'abantu bose ngo bishoboke ijana ku ijana. N'iyo yaba atayikanze dislike, niyo habura uba yayirebye ari kwinuba, cyangwa avuga ati ibi ni ibiki, cyangwa se akagira n'utundi tuntu anenga tundi. Nyine ni uko bimeze mu buzima. Rero ugomba kumenya yuko abo bantu batagukunda, cyangwa se batagushakira ibyiza, cyangwa se batakwitayeho bazabaho. Ukamenya uko ugendana nabo, ntushake kuneza bose, ntushake kubaneza icyarimwe. Ariko rero ikindi nakubwira ni uko ugomba kwibuka ko abana bawe atari wowe. Abana bawe ntabwo ari wowe, kandi nabo batoze kubimenya, bumve yuko ntabwo abana bawe si wowe. Niba hari ibintu ukunda, ukunda A B C D, ntabwo byanze kunze umwana wawe nawe azabikunda. Niba wumva udakunda ibintu byo kujya mu bitaramo, ntabwo bivuga yuko umwana wawe nakunda kujya mu bitaramo uzabimubuza. Niba wumva udakunda ibintu cyangwa se ukunda umupira, ntabwo byanze kunze umwana wawe uzamuhatira kujya gukina umupira, cyangwa kuba umukinnyi w'umupira, cyangwa kujya kuwufana. Niba wumva ukunda ibi ngibi cyangwa biriya, niba wumva umwana wawe yakora ibi cyangwa biriya, ibuka yuko umwana wawe ntabwo ari wowe. Niyo mpamvu ibyo wagezeho mu buzima nabyo ni wowe wabigezeho. Toza umwana wawe ko agomba kugerageza kugera ku bindi bye, kandi ko byaba byiza ageze ku birenze ibyo wowe wagezeho. Ntabwo rero umwana wawe ari wowe, ntabwo umwana wawe ugomba kumufungira muri uko kwaha kwawe, ahubwo mureke yisanzure, umukurikirane, umugire inama za kibyeyi, umenye ngo ari kugana hehe, kandi nugira amahirwe agana ahantu heza. Ibuka ikintu gikomeye cyane kurusha ibindi, ibuka ko ubuzima bugizwe no gutsinda no gutsindwa. Ubuzima bugizwe no gutsinda no gutsindwa. Niba ugerageje gukora ikintu ukabona ntabwo giciyemo, niba ugerageje gukora ikintu ukabona kiranze, wihita wumva wihebye, wihita uhagarika indoto zawe zose, cyangwa se dreams, izo ndoto, izo ntego,
iyo mihigo ngo uhite ubihagarikira aho ngaho kubera ko gusa hari ikidaciyemo kubera ko gusa hari ikikudesovye. Ibuka ko mu buzima hariho faila, hakabaho no gutsinda. Gutsinda no gutsindwa bijyana mu buzima, ariko iyo utsinzwe biguha amasomo azakunyuza muri ejo hazaza. Kandi nanone iyo utsinze nabwo bikubera akabando kakusindagiza muri ejo hazaza. Ibyo rero byombi ugomba kumenya kubyakira, kandi n'abana bawe ukamenya kubibatoza. Ndagushimiye cyane cyane nawe ufite indi mihigo ugiye kwinjirana muri 2020. Reka nkubwire ngo iyo mihigo mwifurije kuzahigura myinshi cyane hafi ya yose, kandi iyo utazabasha guhigura ntizaguca intege ngo itume udakomeza guhigura iyindi, kuko mu buzima niko bimeze. Ibuka kwigira kuri feyila cyangwa se kugutsindwa uhurana ko mu buzima, aho kugira ngo kukubere igisitaza cyangwa se kuguhagarike kukubere stop, noneho ngo usange udakomeje kugerageza kugera no ku bindi no ku bindi. Ndagushimiye cyane, nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane. Ndakwifuriza gukomeza kugira umwaka w'amata n'ubuki. Imana iguhe umugisha.